Ubuzima ni ishuri ryiza, reka dukomeze dusangire ibyo namenye. Ntabwo byoroha kugira ibyo urekura. Nyamara iyo usobanukiwe ko kubirekura ari byo bigufitiye inyungu, wihutira kubirekura ibyo byose bidafite umumaro mu buzima bwawe cyangwa se bikwangiza. Letting go. Kugira ibyo urekura ntabwo ari ukutagira icyo witaho. Ahubwo ni ukureka ibintu ntibikomeze kuba mu buzima bwawe kugira ngo ubashe kugira amahoro. Ibi bivuze ko hari n'abantu ushobora kurekura bakagenda. Nigeze kutumvikana n'umuntu twari dusanzwe tuvugana biturutse ku mukoro twahawe, ariko tutumvikanye neza uko tuwukora ndetse n'umusaruro utegerejwe. Twateranye amagambo mu butumwa bugufi ndetse ambwira ko namubwiye nabi. Mu mutwe nakomeje kumva andenganyije kuko atari cyo nari ngambiriye, ahubwo yagombye kumpa umwanya tukaganira tugakemura iryo kimbirane. Nakomeje kumusaba umwanya arawunyima, ariko arambwira ngo ujye wiga kurekura. Kuko nta kindi nari gukora naramuretse, ariko nkomeza kumva ko ndenganye kandi antekereje uko ntari. Naje gusoma igitabo nigamira isomo ryo kurekura. Ryari risobanuye neza ku buryo numvise umumaro wabyo, ndetse n'ubu biracyamfasha kuko iyo ari ibintu ngomba kurekura mbirekura ntatinze bikamfasha gukomeza urugendo. Mu mibanire y'abantu cyane abakundana hari igihe urwo rukundo rudakomeza nk'uko rwatangiye, abantu bagatandukana. Ariko iyo umuntu atarekuye usanga hari abakwamye, umutwe wagahuramo gutekereza icyo bapfuye, kwicuza, gucirana imanza, gusebanya ndetse n'ibindi bituruka ku bikomere, kuko gutandukana kwabo ntikwagenze uko bifuzaga. Ukomeza wihambire ku byatambutse birakuvona. Guhora wumva ko hari ibintu byarangiye uko utabyifuzaga bituma uhora mu keragati. Kubirekura ni ukwemera kubyakira, ni ukuvuga ngo ukabikorera ikiriyo nk'uko twabivuze, maze ukabasha gukomeza. Iyo wamaze gukira kandi wumva bitakigufasheho, nta mwanya bigutwara, ubasha gusigarana amasomo wigiyemo. Ariko icyo gihe nta rwango, nta mujinya, nta gahinda, nta no kwicuza uba ugisigaranye. Ntabwo ibyo turekura ari imibanire itaragenze neza gusa. Ushobora no kurekura ibyo wabuze wari utunze cyangwa n'ibindi wifuje kugeraho ariko ntubigereho kandi utabona utazigera ubigeraho. Hari abantu bagira ibintu bakunda mu buzima atabibona ntazigere anyurwa na rimwe n'ibyo afite. Kurekura bigufasha kwivanaho uburemere mu mutima, ukaba wangushye kugira ngo ubashe kwakira ibishya. Ibintu byose byatambutse bitakigufasha gukomeza urugendo kandi bikikubuza amahwemo, ibyo byose biri mu byo ukwiriye kurekura. Icya mbere ni amahoro yo mu mutima wawe, kuko iyo umaze kuyagira ugubwa neza, ugatanga umusaruro kandi ukabasha kugera no ku bindi byiza. Rero ndakwifuriza kwiga kurekura igihe ari ngombwa. Tutahe cyane.